yongeye ibiro byinshi nuko warengeje urugero rw'ibyo kurya uri kuvuga ngo uri kurya hababiri ngo ndarya oya ngomba kurya kugira ngo n'umwana nawe nyine abifate ukarenza ugakomeza ukagira utabashe kubikontrola none ukagendera no kuri cya kintu cyo kuvuga ngo umubyeyi agomba kurya cyane agomba yesu ugomba kurya ariko uri kurya iki so en tout cas ni discipline ni mu mutwe no kumenya ngo ese ndashaka iki you know kuko kurya ndarya ntago nije nkunda ibiryo cyarago nabikundaga pe ako nkunda ibiryo ariko se ni kurya ibiki ariko ubundi kurya bwo tugomba kurya nicyo bibereyo hanyuma kuri uko konsa rero harimo nabo bavuga ati simbikozwa ugomba ko niyihe keretse hari ikibazo wagize cyumvikana cyangwa se hari ibibazo by'ubuzima bihari byatuma wenda ababishinzwe abaganga bakubuza kubikora ariko ubundi igihe cyose ubishoboye igihe nta kibazo ufite igihe amashereka yawe yujuje ubuziranenge ugomba konsa nibura amezi atandatu ya mbere nta kivangira umwana ako kugira ngo amezi atandatu nta kintu uvangiye umwana nta kintu uvangiye hanyuma nyuma ukatangira kubona kumuha ifasha bere kuko ubu umwana aha hari ubwo ari mu kinyarwanda uvuga ngo umwana apfa mu iterura ukimuterura rero niho aba muzima cyangwa se umwangiza utamuha ibyo umugomba nk'umubyeyi kuko ni wowe wamuzanye umuhe rero ibyo ugomba kumuha byose noresi ni umustari ni nayo mpamvu tuba akaba n'umubyeyi icyo kintu mu gitekerezeho none abantu benshi ikintu ejo navugaga ngo nshimira famiye yanyu mufite abana murazwi muri abasitari wowe n'umugabo wawe ariko noneho abana banyu ngewe nkunze kuvuga yuko mubaha nyine umwanya wo kuba abana kuba uri umusitari hari ababihitamo akazana umwana we tukamubona kuva amusamye kurinda avuka tugakurana nawe ariko kuki mwebwe nk'umuryango wanyu mwahisemo kuvuga ngo umwana wacu ntabwo amafoto ye azajya abonwa na famiye ariko kujya ku mbuga nkoranyambaga abantu bose bakayabona kuki icyo kintu mwagihisemo ngiye kuba nk'akagero gatoya ariko ni ku mahitamo yacu buri bantu nyine bareba ibyo bakunze umukobwa mukuru witwa Or hari ukuntu twajyaga tumujyana ku ishuri twamujyana ku ishuri nk'ubu ugenda gahoro wenda bitewe n'ahantu uri amputeyaje umuhanda se mubi ugasanga abantu barwaye gutyo nyine kandi ariko kubera icyana duca abantu bose baguhamagara barakuzi bose bano bantu bose baranze bakuguteze mu n'inshuti zawe muragenderana ubasura iwabo ko ntarabona mu rugo nkabwira nyine uribuka ko ndirimba nzo iyo uririmbye rero ukamenyekana abantu barakumenya nibi ntago bikuje na you know ubona afite ikibazo kubera iki none se kuki baguhamagara ke kuki nyine batakubona okay niwe ariko ntibavuge ntibaguhamagare ukabona nyine bisa naho byamujene so ibyo ntabwo twari tubizi mbere y'uko tubyara ariko twimajinye ubuzima tubamo cyangwa se twarebye ubuzima twe tubamo tubona ni ubuzima buri expose cyane ariko twabuhisemo kandi tubushakira n'ingamba z'uburyo ki dushobora kubihuza tukagira n'ubuzima busanzwe bwite ubwo buzima rero niba twe twarabugiyemo dukuze kandi ukabona yuko ari ikintu kitoroshye bigasaba ko ufata ingamba ndabigenza gutya ndaba nonesi he ryari ndabaye ingabire cyangwa se gutera ryari mama Or twabidesize dukuze ariko bo baracyari batoye ntago ubu nonaha nshobora gushyira hanze ifoto ye njye niyo myumvire yanjye maybe yazakura bikamubabaza kubera iki kuki ariye wahisemo ubundi se kuki ni account yawe ntago ari iyanjye kuki ngewe umusharinga n'abantu bawe kuki utaretse ngo njye mbyikorere ashobora gukura akanga ibyo nkora akabyanga cyane ntashake kwiyasosiya nabyo habe na gatoya icyo gihe ninzaba rero naramaze kumwexpoza nzaba narangije uburenganzira bwe akiri muto yataragira amahitamo so twahisemo kubaha amahitamo yabo niba ari ibyondo bagende bakine niba ari kugenda n'ibirenge bagende bazenguruka ahantu hose niba ari ukwiyanduza bagataha imyenda bisaba kuyimaza mu mazi nk'iminsi itanu babikore kuko bagomba kubikora n'abana apana kuvuga ngo buri kanya ni kwigengesera yiyanduze ngo de wa mwana none sikwasa none umwana
niba ari ukwiyanduza abana biriyanduza niba ari ukukora amabetize runaka abana nyine bakora ayo makosa nabe we hanyuma igihe nikigera tubifitiye ubushobozi tuzamufasha nawe niba ashaka kujya muri aho muri uwo murongo twahisemo nawe ubwo tuzamufasha bijyemo wari umaze igihe utegereje umuntu ugufasha kumvikanisha icyo kintu sasa iki kintu none iki kintu njye ndacyumva none njye nabireba ukuntu ku masitati ya WhatsApp cyangwa se no ku mbuga nkoranyambaga ushyiraho ifoto ntuzi uyifashe ntuzi impamvu ayifashe hari abantu bazima gishimira ko ufite umwana akamubona ariko none hari n'abandi bafite sinzi ibitekerezo byabo bafite ko byangiza ku buryo ashobora no gukora comment akayikora kuko ariko ateye kuko ari ku mutima wawusa ariko ugasanga wowe uyibonye hari ikintu bigize gute noneho kuko gufata umwana wawe akamushyiraho ibikomantere akamushyiraho ibigambo nibyo amakomantere menshi yaraje Knowless na Clement impamvu adashyira umwana wabo ni ABC ugasanga barimo barakuvugiraho ibintu kandi bataranabibonye kuko ari byo bimariye ngera niba bakamubonye iriya shuwa iragoye ese ubundi mu bikontorora turumva hari abantu babasura hari abantu bagenda ashobora kuyifata akayoherereza umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu bikontorora gute biba bimeze gute nibaza ko iyo wafashe icyemezo n'imana nayo bigiramo uruhare nawe ukagira amahirwe nuko wenda n'abantu mubana mu buzima bwa buri munsi bahita bubaha icyo cyemezo cyawe ntago biratubaho ni gake cyane byaba ariko nabyo ukabasha kubigarurira hafi ni gake cyane byaba ko umuntu yaza nyine ngo afite iyo gahunda ngo yo gutwara ifoto kugira ngo yerekane ngo dore wa mwana batajya bagira nahageze birikora tu nabonye byikora abantu barumva umuntu yubaha shuba y'undi ibyo usanze muri urwo rwo bagenderaho ukabyubaha nyine kuko ni shuba yabo ahubwo hari ikindi nibaza hari abandi none usanga abana babo banabasinyisha amadiru ya danje nk'uwagize umuntu uza akavuga ati mama butera hari amamiliyoni hano ndashaka ko umwana akora feri icyo kiragoye kuko ntabwo ngiye kuvuga ngo ndahakanye burundu nta nubwo ngiye kuvuga ngo ndemeye burundu ni ukureba ngo kwanza icyo kintu ni giki ni icyo ashaka ko uwo mwana yamamaza cyangwa se nyine tumumuha ni ibintu ntahita nsubiza ubunona kuko ni ikintu gisaba igihe kinini cyo kugitekerezaho tukumva n'inyungu z'umwana muri ibyo bintu niba harimo inyungu zigaragara cya kindi twavuga ngo nakura akabibona ati ahubwo iyo mutaza kubikora mwari kuba muhemutse yawa inote birashoboka.